Ikaze kuri hano hose TV mwese mukomeje kugira modukurikirana kuri hano hose TV duri ku kibuga cy'indege I Kanombe ahagiye kuba haza umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports uwo bita Kanga ututse mu ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo uyu ni umukinnyi w'imyaka 24 akaba akina nk'umuwinga akaba aturutse mu gihugu cya Congo Brazzaville nk'umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo nibwo tangire imyitozo turi ku kibuga cy'indege Kanombe kuko mubibona ku mashusho yacu hano naho kwakirira abakinnyi bavuye hanze y'igihugu uko mubibona ni gutya dutangiye mu kanya gato cyane turaza kuba tubereka uburyo twakira uno mukinnyi adusobanure byinshi bigiye bitandukanye atubwire ese akina gute ese bigenda gute ese kubera iki yakinnye mu ikipe ya AS Vita Club agakinamo igihe gitoya agatsindamo igitego kimwe nk'uko statistics zibivuga ese byo byose bihagaze mubibona mu kanya gato cyane dusubire twakira uyu mukinnyi yese nk'uko rero murimo kubigenda mubibona kuri aya mashusho yanyu nguyu umuwinga cyangwa se Prince Junior Erling Kanga akaba ageze hano ku kibuga cy'indege Kanombe nk'uko murimo kubibona ngo bita Wasiri umukozi wa Rayon Sports korana na Ngabo Robin akaba ariwe waje kumwakira nkuko mubibona kuri video ya hano Host TV hano ku kibuga cy'indege Kanombe kuri aya masaha ya nijoro ku isaha y'isaha n'iminota 15 nibwo ageze hano ku kibuga cy'indege Kanombe nkuko mubibona ni Wasiri umwakiriye ahanga ku kibuga cy'indege Kanombe akaba arimo agenda mutwaza valise cyangwa se ibikapu bigiye bitandukanye kugira ngo mu kanya gato cyane abe ajyanwa kuri hoteli aruhuke nkuko murimo kugenda mubibona kuri video yanyu ku musozo tugiye kubandu tumuganiriza twumve interview ye ibyo dutangariza byinshi bigiye bitandukanye ese Prince Junior Erling Kanga cyangwa se Didinho nkuko bagiye bamwita ese ni muntu ki akina ku muwinga akina nka rutayizamu akina gute ese statistics ze ko zitamuvugaho byiza bimeze gute ibyo byose ni bimwe tugiye kuba tugenda tumuganiza mu kanya gato kuri interview nkuko mubona ni umusore ushyitse kandi urabona ko ni umusore kabisa ubona ko agaragara fresh 55 uramubona ngo uyu wasiri kabisa ari magenda amwungura amubwira ati iri ni itangazamakuru turimo turagenda tumuherekeza gake gake tugenda tumujyana ku modoka reka rero dukomeze tumuherekeze tumugeze ku modoka ubundi ibikapu babishyire mu modoka nibamara kubishyira mu modoka tuganire nawe tumubaze amajya n'amaza ese ubundi avuye mu ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo iwabo ni muri Congo Brazzaville ya ufite amafoto menshi agiye atandukanye ari kumwe na Eritsenzi Ngaruvumbu wakenye mu ikipe nka Rayon Sports akayivamo mu minsi yashize muri shampiyona ishize murabizi ko Eritsenzi Ngaruvumbu yagiye ava mu ikipe ya Rayon Sports uyu ni umwe mu bakinnyi uramubona nawe ni umusore kabisa arumutse ni umusore abantu umeze neza uyu nguyu nubwo statistics ze zitamuvugaho byiza ariko byanze bikunze urabona ko ashobora kuba yaba arimo akakaye kabisa reka rero tubitege amaso turebe uko biraza kuba bigenda mu kanya gato cyane twumve ibyo araza kuba agenda adutangariza
Yes ngayo nguko rero ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports burangiye buhakanye ko uyu mukinyi Prince Erling Kanga cyangwa se Didinho nkuko bamuhimbye izina bita Didinho ariko yitwaga birangiye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bwanze ko atanga interview ku kibuga cy'indege Kanombe interview banze ko ayitanga kubera ko ntago arasinya ntago ngo aratere ku mukono ku masezerano interview ngo aza ayitangira mu myitozo atubwire byinshi bijye bitandukanye ibyo azi ku ikipe ya Rayon Sports ajemo ndetse nibyo Eritsenzi Ngaruvumbu yamubwiye kubera ko aje mu ikipe ya Rayon Sports Eritsenzi Ngaruvumbu ayivuyemo vuba hangaha kandi akaba yaramusanze n'ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo. Nuvuga ngo rero uyu mukinyi birangiye banze ko umukinyi atanga interview twatsa interview ewana barabyanga. Ngo ntago bikunda. Ngayo nguko. Nguko rero turi ku kibuga cy'indege Kanombe birangiye babyanze ubwo rero naho ubutaha deka ubundi tutegereze ku munsi wejo niba interview azayitanga nkatwe nk'itangazamakuru nk'ano wose TV bakaba bayiduha akadusobanura byinshi cyane cyane ko statistike ze hari uburyo nyine zitamuvugiraho ukuntu ariko ni umwe mu bawinga beza kandi bashobora gutanga umusaruro mu ikipe ya Rayon Sports ngayo nguko uko byose bimeze reka byose tubitege ku munsi w'ejo cyangwa se ku wa gatanu mu myitozo ubundi turebe numwe mukinyi baza mu ikipe ya Rayon Sports kandi bizeye ko azatanga umusaruro ku munsi w'ejo ku itariki 11 uyu wa kane ngo araza gutereka umukono ku masezerano ubundi ku wa gatanu itariki 12 atereke umukono ku masezerano ahite atangira imyitozo mu nzove nguyu uko bimeze byose turi ku kibuga cy'indege i Kanombe nta byinshi twabivugaho kubera ko nta burenganzira bigeze baduha kugira ngo tutangaze cyangwa se tumubaze ibibazo byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'ibyo yakinanye imikino mikeya n'umukinnyi bita Eritsenzi Ngaruvumbu wavuye mu ikipe ya Rayon Sports yabitewe n'amakosa yakoze Eritsenzi Ngaruvumbu mwese murayazi nuko uyu rero babanye muri camp babana mu ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo ubwo rero nawe hari byinshi yagomba kuba yadutangaza hari byinshi twagomba kuba twamukamubajije uwamurangiye ikipe ese ibyazi ku ikipe nka Rayon Sports ajemo ibyo byose ntago bikunze ko tubibaza uyu mukinnyi uko byose bimeze reka dusubire rero mu kanya namara gutereka umukono ku masezerano wenda baza bamubaza wenda nk'itangazamakuru rya Rayon Sports baze kuba natwe baduha interview maze twayibatangariza nk'uko byose bimeze ibindi byose reka tubisubire mu nyuma asasana.